Twongeye kwesuza abanyarwanda banyarwandakazi mukurikiye ikiganiro. Uyu munsi rero tugiye gusobanukirwa byinshi mutari muzi kuri iri zina mukunda kukumva Iwacu Heza Development Communication. Ngiyoboye ikiganiro nitwa Mukamugenzi Lea Eniro, abandi turi kumwe nabo baragenda babibwira. Urasitangira utubwira, uratwibwira amazina nurangiza utubwire icyo twifuza kumenya Iwacu Heza Development Communication ubundi ni iki mu magambo arambuye, ni umuryango, ni societe, wowe uratubwira icyo ari cyo muri make. Murakoze, nitwa Felicien Hategekimana, ndi umwe mu bagize uyu muryango Iwacu Heza Development Communication. Muri make ubundi Iwacu Heza Development Communication ni umuryango utegamiye kuri leta. Intego zayo ni nyinshi, ariko icyo nshaka kubabwira ni icyo uyu muryango usobanuye muri make. Kuba utegamiye kuri leta ni umuryango uzafasha ahanini umuryango mugari nyarwanda ku bijyanye n'imibanire ndetse n'imikorere muri rusange y'abagize umuryango muri rusange. Nkuko mubyumvise rero, Iwacu Heza Development Communication ntekereza ko nkuko tubyumva ni ikintu kigari cyane gikubiyemo abantu benshi. Reka wowe uri iruhande rwanjye utubwire, ese mujya guhitamo iri zina n'intego yanyu, kuki mwumvise ko byakitwa gutya, byaba gutya mutahisemo irindi zina? Murakoze. Nitwa Uwamariya Agnes, nanjye nkaba ndi umwe mu bagize uyu muryango. Nkuko twakomeje kubivuga, Iwacu Heza Development Communication tujya kugira igitekerezo cyo gushinga umuryango, twarebye ibibazo biri mu muryango nyarwanda. Hari ibibazo byinshi bibangamiye umuryango nyarwanda, aho usanga hari amakimbirane, hariho usanga amakimbirane aganisha ku mpfu, akaganisha ku gutandukana kw'abashakanye, akaganisha ku bangavu dusanga baterwa inda ni benshi mu gihugu cyacu turabibona. Niho twagize igitekerezo cyo kuvuga ngo twakora iki, twatanguye umusanzu ku gihugu cyacu. Ese niki twakorera uwo muryango? Twese tuzi ko ari ipfundo ry'igihugu, ipfundo ry'iterambere twese dutegereje. Nuko rero twagize igitekerezo cyo kuvuga ngo Iwacu Heza. Niyo wumva iryo jambo ubyumva, Iwacu Heza. Ese aho Iwacu Heza hameze hati? Hagomba kurangwa n'iki? Hagomba kuba harimo iki? Hagomba kuba harimo umugabo umeze ute, witwara ate, ufite inshingano zimeze gute? Hagomba kuba harimo umugore uhagaze ute, mutima w'urugo witwaye gute, abana bameze bate, barerwa gute? Nicyo tugamije kugira ngo umuryango wacu buri wese ajye yinjira mu muryango avuge ngo Iwacu Heza. Murakoze. Urakoze cyane nawe. Ese uyu muryango Iwacu Heza, mu byo wifuza kugeraho, ubundi uyu muryango ugizwe n'abantu bangana iki, ku buryo twumva ko izo ntego zishobora kugerwaho bitewe n'umubare muri se ukumungana, niko uwo muryango ugizwe n'aba bari hano cyangwa se n'abandi benshi? Uyu muryango ugizwe n'abantu bangana iki muri make, abadusubize? Murakoze. Nitwa Sanzimana Jonas. Ni umuryango dutangira tugizwe n'abantu 8, ariko ni umuryango uteganya kuzaguka bitewe n'uko ibikorwa biteganijwe ari byinshi. Hari uburyo bizajya bikorwa. Urumva umuryango nyarwanda ntabwo ugizwe n'abantu, umuryango nyarwanda Iwacu Heza hakeneye, urumva biragutse, ntabwo bikenewe abantu bakeya, bikeneye abantu benshi bitewe n'uko uzajya ugenda ukura. Ariko kuri ubu ngubu turi abantu 8. Deya, nunganiye Jonas kuki avuze, atangiye agaragaza ko twe twagize icyo gitekerezo cyo gukora Iwacu Heza, iyi asosiyasiyo yitwa Iwacu Heza, twatangiye turi abantu 8. Ariko mu bikorwa dufite duteganya gukora, turi buze kugira n'umwanya wo kubinyuramo tubiganire, tubabwire uko bizaba bikora. Ibyo bintu bitandukanye bizadusaba kugira ngo tugira andi maboko, urabibona, bizadusaba n'ubushobozi, ntabwo twabyirengagiza. Amaboko tuzaba tuyakeneye, bizadusaba kugira abahanga
mu bintu runaka kugira ngo tugire icyo tugeza ku banyarwanda tugire icyo tugeza kuri wa muryango ubashe kuba iwacu heza tuzakenerayo n'abandi kuko turateganya hari imikino tuzajya dukora icyo twita sketch ibyo tukabikora ntago wajya gukina sketch ngo tukinane na Felicie gusa tukinane na Jonas gusa bizadusaba kugira abandi bantu tuzana bashaka ko ari abanyamuryango kimwe nuko bashaka ko ari abandi badufasha mu buzima busanzwe kugira ngo tubashe gutanga ubwo butumwa tubashe gutanga uwo musanzu binyuze muri iwacu heza urakoze cyane ku bw'inyunganizo duhaye ese iwacu heza igiye gukora ite muri make birumvikana ko n'umuryango kiri gutangira kandi ufite byinshi uteganya kugeraho imikorere y'uyu muryango iteye ite muzayamukora gute ese abo bantu baza baje gukora iki ibikenewe ibikorwa bihari by'uyu muryango nibihe urakoze mu ntangiriro ntekereza ko ubu intango yabonetse hari abantu bajyaga bumva tuvuga bataza abo turi bo hari ibikorwa n'ubundi twakoraga mu buzima busanzwe bitagaragaraga ntekereza ko ubu tugiye kubishyira ahabona ukuntu tugiye gutangira rero uyu munsi hari ibiganiro n'ubundi bizajya bitambuka kuri cano yacu abantu bazajya babibona hari aho tuzajya tujya hatandukanye kwigisha n'ubundi ntiwavuga iwacu heza ngo bihere n'ubundi kuri cano ntago bishoboka hari abantu batafite internet babaturage basanzwe bo hasi babandi birwa barwana babandi birukanka nabana babandi n'ubundi bafite ibibazo baburi ibisubizo icyo nicyo tugiye gutangiriraho uyu munsi kuburyo nk'uko bari batabivuze mu kanya iki ni igikorwa kizafata igihugu cyose ubu dutangiriye mu Ruhango bizakomereza Nyamagabe bizakomereza Muhanga urumva tuzazenguruka igihugu cyose kuko iki kibazo numvise bakomozaho ibibazo biri mu muryango ni byinshi ntabwo ahantu haba heza hari ibibazo ibyo rero nibyo kuva uyu munsi tugiye gutangirana nabyo abakeneye ubufasha ni tuza kugera ku byo tuzakora muri rusange abo ngabo nibo tugiye kurebaho kuruta uko twareba ku badafite ibibazo munsi dukurikije ibibazo biri muri rubanda biri mu banyarwanda muri rusange ibibazo tugenda tubona bituma hahandi wacu hataba heza akenshi bituruka ku muryango kuko buri igihugu cyiza cyubakirwa ku muryango nk'uko tubizi iyo turamutse tugize imiryango myiza turamutse dufite ababyeyi beza dufite abana bubaha ababyeyi burya urya kirya nicyo gihugu umuryango mwiza nicyo gihugu hari rero ibibazo byinshi bigenda bituma ha iwacu tuvuga hataba heza muri ibyo bibazo mwebwe mubona mugenda mubona hirya no hino mubona ari iki iwacu heza igiye kuza gukosora Jonas murakoze ntekereza ko nkuko twakomeje kugenda tubivuga tuzibanda ku muryango nubundi umuryango niwo soko w'ibisubizo bya societe cyangwa se by'umuryango wo mu rugo umugabo n'umugore n'abana niwo soko y'ibisubizo by'umuryango mugari nyarwanda turatekereza ko umuryango nyarwanda nugira nuhera mu muryango wa hagati mu mwana kiyumvamo ababyeyi bakiyumvamo abana hanyuma abana bakabona igitsure cyabase bakanabona n'impuhwe za ba nyina cyangwa se abatabafite bakabona abantu babitayeho nk'aho ba mu kimbo cy'ababyeyi babo turatekereza ko mu gihe kizaza umuryango nyarwanda uzaba ufite ubuzima buzira amahane n'amacakubiri yego urakoze cyane Jonas tukira aho ngaho tukiri mu muryango nibivugwa mu muryango nibibera mu muryango iwacu heza development communication igiye kuza gukosora ese nkawe ni ibiki ubona by'ingenzi bikwiye kwibandwaho kurenza ibindi byose mu muryango murakoze reya hari icyo tutaganire hano ngo twumve na n'imibereho yacu munsi ku wundi akazi dukora kuko kugira ngo n'iki gitekerezo kize gifite ibyo cyashingiyo cyane mbona bijyanye n'imiterere y'akazi dukora mu kazi nkora umunsi ku wundi ndi umukozi mu karere ka Nyamagabe ushinzwe imibereho myiza umukozi ushinzwe imibereho myiza wakira abantu umunsi ku wundi nakira abantu umunsi ku wundi Jonas akora mu ntiganda ni ikigo
gishinzwe kwita ku bana bo mu muhanda bamwe bavuye mu muhanda bakagira ahantu banyura kugira ngo babashe bitabweho babe babonerwa imiryango yabo cyangwa babe bajya no mu yindi miryango. Felicien we n'umunyamategeko azi amategeko, kumva ibyo byose tugenda duhura nabyo mu buzima byatumye dutekereza iki kintu ari naho tuvoma imbaraga z'icyo tubona tuzaheraho tuzakora. Icyo rumbaje ikibazo kiza cyane uvuga ngo urabona ari iki iwacu heza tuzaheraho, by'umwihariko ikintu ubona kiri mu muryango harimo amakimbirane menshi, imiryango irimo amakimbirane menshi afite n'ibindi n'ibintu byinshi biyatera. Cyambere tuzabanza kwinjiramo no kureba itera mu makimbirane. Iki gituma umuryango wahuriyemo umugore n'umugabo, wahuriye umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu, bahujwe n'urukundo bashobora kugera mu rugo bikaba bibi bikagenda nabi. Nubwo busesenguzi tuzaheraho, nitumara kubona ubwo busesenguzi bizadufasha no kugira ngo mubo dutangaho ubutumwa tubabwire ikibazo kiri, kuko ari cyo nshobora gukora. Nyamara simenye ko ndimo nangiza umuryango wanjye, nkumva ni bisanzwe, nkumva muco wacu niko biri bugende, nkumva muri kamere y'umugore niko ndi bubigenze, muri kamere y'umugabo niko ndi bubigenze, nyamara mu byukuri ndimo ndamunga wa muryango wanjye. Ibyo rero nibyo byambere tuzahera. Ibimunga umuryango ni ibihe? Ibituma dufite urubyiruko rumwe ibiyobyabwenge ni igiki? Igituma dufite umubarunga na gutya w'abangavu w'abana, noneho sinabangavu wenda w'abangavu akaba abantu bakuze bafite n'imyaka y'ubukure, noneho dufite n'ikibazo cyo kugira abana bataragira abana nabo baterwa inda. Ibyo ni ibibazo dufite turiho nabyo mu muryango wajya kuri za gatanya tujye mu mibare igenda igaragara igenda isohoka, kuko urabona ko umuryango urimo ibibazo byinshi. Ibyo rero tuzabyibandaho mu butumwa tuzatanga, mu kugaragaza buri wese uruhare rwe, kuko ibibazo by'umuryango ntabwo bizakemurwa natwe ubona ngaha, ntanubwo bizakemurwa n'inzego z'ibanze, ntanubwo bizakemurwa n'amadini gusa, ntanubwo bizakemurwa na leta gusa, ariko twese mu muryango mugari w'abanyarwanda ni iki twakora? Wa muryango w'ibanze wubaka umuryango mugari ni iki twakora? Buri wese nize inshingano ze, abo umwana nize inshingano ze, abo umugore nize inshingano ze, abo umugabo, abo umuturanyi, abo umuryango mugari, abe leta, abo abanyamadini, ni uruhe ruhare rwacu muri uyu muryango? Rero twizeye ko ibyo bisubizo bizaboneka. Yego, urakoze cyane Anyesi. Tugeze hagati mu kiganiro cyacu, ndizera ko noneho abantu badukurikiye mutangiye gusobanukirwa neza iwacu heza development communication icyo ari cyo, ikigamije, byinshi muri kugenda mubisobanukirwa. Ariko ndifuza ko nanone mutubwira ibyo bintu byose twumvise bigiye gukorwa bite, bizaca mu zihe nzira, ese abo bana bazagirwa inama bate, ese iyo miryango igiye kugirwa inama ite, inzira bigiye gucamo, inzira mugiye kubicishamo kugira ngo tugire iwacu heza ni izihe? Metre, murakoze. Kimwe mu bibazo tugomba guhangana nacyo, wa mugani ni inzira ibyo bintu byacamo. Uyu munsi wa none tugiye kugira ahantu dutangira gukorera, ntekereza ko nitwongera kwicara tubwira abadukurikiye tuzabwira neza ahantu bazajya badusanga. Tuzagira ofisi, tuzajya twakiriraho abantu batugana, aho abantu bazadusanga niho ibibazo byabo tuzabyakirira bwa mbere. Ntibivuze ko tuzaguma aho ngaho gusa, abo tutazabasha guhita abatazabasha guhita batugeraho, navuze ko tugiye kuzazenguruka igihugu ahashoboka hose. Ibyo bibazo tuzahura nabyo iyo tuzajya dukemura, ntekereza ko nk'uko Anyesi yarabivuze, hari ubunararibonye dufite, hari n'andi maboko ahari tuzakenera. Ku bibazo rero bimwe na bimwe yaragiye avuga, ntekereza tugiye guhita duheraho ndetse mu buryo buzihuta, ni ibibazo by'imibanire mu muryango. Ku cy'umunsi wa none dufite abantu benshi basezerana ejo bagatana, kuki umunsi wa none dufite umugabo n'umugore umwe yicunde, kuki dufite umugore ufata umugabo we akamuca imwe mu myanya mubiri we, ibyo bintu kuki biba? Nk'uko yarakagarutseho akabazo, ntekereza ko abantu bagafata nk'aho ari gato, ni iterwa ry'inda ku bana b'abakobwa b'abangavu. Icyo ni ikibazo ubwacyo na leta yahagurukiye,
uyu munsi wa none turacyafite abantu batera indabana babangavu bagacika turacyafite abantu batera indabana babangavu bagakurikiranwa ariko bikarangiraho ngaho ibyo bibazo rero nibyo tuzakurikirana wavuga ngo mu buhe buryo abo tuzageraho tuzamenya uko icyo bibazo byabo biteye icya kabiri tuzabashakira ubufasha atari ubufasha mu buzima busanzwe gusa n'ubufasha mu mategeko ikipe irimo umwavoka ibibazo tuzajya duhura nabyo bikomeye cyangwa se tubonwa tuzashobora gukemura dushaka kuzamuha ubufasha mu mategeko agakurikiranwa yenda tukamenya ibyagenze bite ikibazo nk'ibidakemuka ikindi tuzagerageza kugera neza kuri tere hari giye tujye twumva ibintu bivugwa bwo ngo kwa kanaka byagenze gutya kwa kanaka byagenze gutya ariko ari amakuru ari aho ngaha adafite ukuri guhari tuzafata rero umwanya tujye twigerera ku kibuga dufite ingero nyinshi z'abantu benshi tuzageraho bahuye n'ibyo bibazo atari nibyo gusa akabikuriramo agaterwa inda rumwangavu agakomeza no guterwa izindi kugeza ageze nko ku rwego rwo kutunga abana bane abo bana batazi na basi nawe atazi na basi wabo bana urumva umuntu meze gutyo nawe azakenera ubufasha aracyari umwana nubwo yaba yarabaye mukuru uyu munsi wa none ni umwana cyangwa se ni umuntu wabaye mukuru ariko warareza abana nawe ari umwana ntekereza ko niyo uyu munsi wa none nicyo kintu fast cyangwa se ku rwego rw'ibanze duhanze amaso murakoze cyane tugana ku musozo w'iki kiganiro ndifuza ko mutusobanurira neza ese umuntu ashobora kuba yabonye ikiganiro yabikunze yabonye ibyo mugiye gukora akaba ati bano bantu ndumva bafite ibitekerezo byiza nshobora kubafasha iki n'iki cyangwa se nshobora kubakeneraho ubufasha ubu n'ubu umuntu nk'uwo wifuza kubagana yababona ate yababona mu buhe buryo wabidusobanurira biroroshye cyane ubu ngubu ntekereza ko mu kanya twavuga ngo imbuga nkoranyambaga zaragakemuye dufite YouTube channel yitwa Iwacu Heza Development Communication tukagira Instagram nayo yitwa Iwacu Heza Development Communication dufite Facebook nayo yitwa gutyo Iwacu Heza Development Communication mu minsi za nkuko nari nabivuzeho kare tugomba kugira website yacu tuzabatangariza nayo ubwo ni uburyo bugera kuri bune cyangwa butanu umuntu ashobora gucaho akatwandikira akatubaza amakuru natwe tukamusobanurira n'uburyo yakorana natwe murakoze cyane turi gusoza ikiganiro rero ndifuza ko buri umwe muri twese muri mwese muri hano buri umwe yagira ubutumwa agenera abanyarwanda bitewe na gahunda yanyu n'intego yanyu twumvise turahera kuri Inyasi murakoze cyane Leya ubutumwa twagenera abanyarwanda cyambere no kudushyigikira bakadushyigikira mu gitekerezo dufite kandi tuzi ko buri wese afite iyo nyota hari ashaka gutekereza uburyo yayinyuzamo kugira ngo atange ibuye rye cyangwa atange umusanzu mu kubaka umuryango bigamije kubaka igihugu tukaba tubasaba ubufatanye cyo cyambere tukabasaba ko bazaduha amaboko kuko bashoboye kose uko bashoboye kose rwose tugafatanya tukubaka umuryango nyarwanda mwiza hakaba Iwacu Heza buri wese yisanga buri wese ashimishwa no kuba tubona ibisubizo tubona urubyiruko tubona abana tubona abapapa tubona abamama babayeho neza batekanye bateye imbere urakoze cyane twagana kuri wowe ntabwo njya kure y'ibyo bavuze n'ubundi zo ku izo mbuga nkoranyambaga babahaye bagerageze bageyo baturebe barebe ibyo dukora bandike munsi yaho comment cyangwa se bagire ibyo bandika bavuga baduha nk'igitekerezo cyangwa se inama ufite ikibazo hari igihe twe ntago twahita tubonere icyarimwe ibibazo runaka aho biri abyandike twabibona kuri za Facebook cyangwa se kuri comment za Instagram na YouTube channel aho ngaho dushobora kubiteranya tukareba mbese ni iki gikenewe bizadufasha kugira ngo tubone uko twakwihuta cyangwa se ibyo twaheraho byihutirwa tubigerera turamutse turebye muri rusange ibyo bagiye batugezaho bagiye batwandikira murakoze cyane urakoze cyane uyu munsi wa none ngira ngo buri muntu wese yasobanukirwa neza nibyo n'ibibazo dufite nkuko twagiye tubivuga njya nkunda kubivuga ngo dukeneye Iwacu Heza hazira ico hazira amakimbirane hazira impfu z'umugore cyangwa umugabo
hazira inda ziterwa bangafu muri make hazira ibibazo ku buryo nyine tubiwacu heza hatuje nkuko tubivuga uburyo rero mwari mubivuzemo dukeneye support cyangwa dukeneye ubufasha bwa buri muntu wese amaboko yacu sinavuga ngo ni magufi ariko kwa ngana kose akeneye ubundi bufasha abantu nibatugereho abafite ibibazo nibatugane nibatwumve nibagende barebe nkuko Jonas yaramuze kubivuga nibagende barebe nibiki ba kuri YouTube channel yacu nibiki dukora kuri Instagram yacu umunsi ku munsi ibibazo tubona ntabwo nshidikanya ko bizabonerwa ibisubizo tuzagira iwacu heza hatuje murakoze reka nshimire buri wese wakurikiye iki kiganiro twagiranye ndatekereza mwumvise neza iwacu heza development communication icyo ari cyo mwumvise neza intego zayo mwumvise n'icyo yifuza kugeza ku banyarwanda kandi ndatekereza mwabikunze uyu munsi ejo bundi ninza hano nkubwira ngo iwacu heza development communication ndatekereza ko bitazakugora kuko uzaba wasobanukiwe neza icyo ari cyo nahanje nahawe kugira ngo du supporting uyu muryango tuwe imbaraga zacu nk'urubyiruko ababyeyi buri wese yisange muri uyu muryango kugira ngo turusheho kugira umuryango mwiza utuganisha kugira igihugu cyiza cyuje amahoro n'umutekano reka nsoze nshimira mwe twari turi kumwe muri iki kiganiro ndetse nawe wadukurikiye ngushimire cyane kuba wafashe umwanya wawe ukadukurikira nkwibutsa gukora subscribe kuri aka kantu k'umutuku ndetse no kunzogera kugira ngo amakuru yose ibiganiro indirimbo imbyino ibyo byose bababwiye bigiye kujya bikorerwa muri uyu muryango ujye ubasha kubikurikirana uko bwije n'uko bukeye njye wayoboraga iki kiganiro nitwa Mukamugenzira ya Enero wakoze kubana natwe